Bruce Lee cyangwa se Bruce Lee nk'uko bamwe tumwita, izina ritari rishya mu matwi yawe. Ushobora kuba waramwumvise bamuvuga cyangwa ukaba wararebye filime ze ukanazikunda. Sinirengagije kandi ko hari n'abashobora kuba barabayeho mu bihe bye. Yabaye icyamamare muri sinema nubwo bitamaze imyaka magana. Nubwo atamaze imyaka myinshi akina cyangwa ngo wenda akina amafilime amagana n'amagana, izina rye rirazwi, rifite uburemere bwinshi kandi risobanuye byinshi ku bakunzi ndetse n'abakinnyi ba filime, by'umwihariko izibanda ku mikino njyarugamba martial arts. Akaba yaritabye Imana afite imyaka 32 gusa. Urupfu rwe na n'ubu rurakibazwaho byinshi, aho bamwe bavuga ko yaba yararozwe, abandi bati yaragambaniwe, abandi bati yarishwe n'ibindi byinshi bitandukanye bivugwa ku rupfu rwe. Uyu munsi reka turebe ukuri nyako ku rupfu rw'uyu wabaye icyamamare mu gihe gito, ariko izina rye rikaba rizamara imyaka ibihumbi rivugwa na n'uyu munsi mu mashusho atagaragara neza. Bamwe baracyagerageza gusubiramo filime bamubonyemo. Bruce Lee yavutse mu mwaka w'1940 mu mujyi wa San Francisco muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwo yari afite amezi 3 gusa yaje kwerekeza muri Hong Kong, ari naho ababyeyi be bavuka. Papa we Lee Hoin Chen yari icyamamare mu gutunganya ndetse no gukina filime. Akiri muto Bruce Lee yatangiye gukina muri filime zakorerwaga muri Hong Kong, gusa ku myaka 18 yaje gusubira muri Leta Zunze Ubumwe bw'Abanyamerika ajyanywe n'amasomo, aza no kugumayo ahashinga urugo, aha yashyingiranywe n'umunyamerikakazi witwa Linda Emily. Bruce Lee yari umuhanga muri kung fu ndetse yagiye azana izindi style zitari zisanzwe muri uyu mukino, harimo nk'iyitwa Jeet Kune Do cyangwa se uburyo bwo kuzibukira igipfunsi. Bamwe babyita kubroka, abandi babyita kugikuramo, ubyita uko ubyumva. Ubu ni uburyo bwazanywe na Bruce Lee cyangwa se Bruce Lee. Lee wari ufite ubwene gihugu bubiri, Hong Kong na Amerika, yashinze ishuri ryigisha imikino njyarugamba martial arts, maze akajya yigisha abanyeshuri batandukanye, ariko yibanda kuri bwa budasa bwe. Kwigisha imikino njyarugamba byatumye abona amahirwe ye ya mbere yo gukina, aho yakinnye ari Masked Sidekick Kato, kaba byaratambukaga kuri televiziyo yitwa The Green Hornet. Nyuma yo gukina muri iyo filime yatangiye kumenyekana cyane, ndetse urwo ruhererekane rwa filime rwatumye abantu batangira gukunda kung fu, ariko we ntibyigeze bimushimisha kuko atari yishimiye role bari baramuhaye yo gukina mu bitente by'abana. Ibyo byatumye yisubirira muri Hong Kong maze yakiranwa yombi kuko aha yafatwaga nk'izahabu y'igihugu. Aha niho yatangiriye noneho gukina muri filime ziganjemo imikino njyarugamba. Wibuke filime nka Big Boss, Fist of the Fallen ndetse na The Way of Dragon. Yarayanditse, azikinamo ndetse yaziyobora uko abishaka. Niba uri umukunzi wa filime z'imigeri, izo nkeka waba warazibonye. Iyi filime yaramamaye cyane maze Hollywood itangira kumuhamagara ngo agaruke muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu mpera z'umwaka w'1972 Warner Bros yahaye akazi Lee ko gukina muri filime yiswe Enter the Dragon. Ikaba ariyo filime ya mbere ya Bruce Lee yari igiye gukorwa na studio zikomeye zo muri Amerika. Iyi yari yitezweho byinshi maze itangira gukinirwa muri Hong Kong mu kwezi kwa mbere mu mwaka w'1973. Gusa ikibabaje nuko Bruce Lee yaje gupfa urupfu rutunguranye kandi rw'amayobera habura iminsi 6 gusa ngo iyi filime ijya hagaragara. Enter the Dragon yabaye filime yinjije amafaranga menshi muri uwo mwaka, ariko nanone hakibazwa uburyo umusore ukiri muto utari ufite ikibazo cy'ubuzima kigaragara yapfa bitunguranye gutyo. Icyo kibazo cyakomeje kuzamurwa ndetse n'ubu kirakibazwa nabo mu muryango we. Akimara gupfa hatangiye kuvugwa ko yaba yaragambaniwe n'agatsiko ko muri Julie Hong Kong. Abandi bati ni umuvumo mu muryango we, hari n'abandi kandi batatinye kuvuga ko yaba yararozwe. Byakubitira ko noneho umugabo w'umugore yapfiriye mu nzu y'ihabara rye ryitwaga Betty Ting, umuriro ukarushaho kwaka. Ibyo kandi byakomeje kwibazwa no mu mwaka w'1993 ubwo umwana we Brandon Lee nawe yapfaga arashwe ubwo yari makina filime. Bikavugwa ko ari impanuka kuko bibeshye bagashyira amasasu ya nyayo mu mbunda. Imyaka 47 irashize Bruce Lee apfuye. Gusa abahanga mu bya siyanse, abo mu binyabuzima ndetse n'abafana be bakomeje gukwirakwiza ibihuha bitandukanye ku cyaba cyaratumye Lee yitaba Imana, dore bimwe mu bizwi byagaragajwe kuba byarateje urupfu rwe.
Mu byatangajwe n'abahanga, Bruce Lee ngo yazize ibibyimba byo mu bwonko, bikaba bitangazwa ko ubwonko bwe bwari bwarabyimbye ndetse buzana ibintu bimeze nk'amazi, nubwo 13% by'ubwonko bwa Bruce Lee ngo bwari bwarabyimbye, ngo nta kimenyetso na kimwe yigeze agaragaza inyuma. Ariko se nanone niba koko icyo ari cyo cyateye urupfu rwe, byaba byaratewe n'iki? Bruce Lee yatangiye kugaragaza ibimenyetso byo kurwara muri Gicurasi mu mwaka w'1973, n'ibyumweru bike mbere y'urupfu rwe. Icyo gihe yari arwaye umutwe ndetse no kugira isereri, maze ahita yihutanwa kwa muganga, aho bahise bamusanga n'iriya ndwara y'ibibyimba byo mu bwonko. Umuganga witwa Matthew Polly wakoreye isuzuma Bruce Lee yatangaje ko atazi icyaba cyarateye iyo ndwara. Bruce Lee yaje koroherwa maze ahita yerekeza muri Hong Kong. Tariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu, ubwo yari muri Hong Kong ategura uko azakina muri filime yiswe Game of Death cyangwa se umukino w'urupfu, yasangiye n'inshuti ye, maze mu masaha ya nyuma ya saa sita yerekeza ku nshuti na kinshoreke ye Betty. Amaze y'amasaha ari kumwe nayo bakora imibonano mpuzabitsina. Raymond Cow wakoraga filime ya Game of Death yageraga mu nzu yaryahabara saa 12. Ubuzima bwa Bruce Lee bwari bwatangiye kumera nabi. Cho yagize ati, Bruce Lee ntiyari ameze neza. Twanyweye amazi maze dutangira kuvuga kuri filime. Yarabikinnye byose, bishobora kuba byaramuteye umunaniro, maze ahita agira ikizungerera. Lee yatatse umutwe, maze Betty Ting amuha umuti witwa Aquagesic yajyaga afata na mbere hose. Bruce Lee yahise ajya kuruhuka mu cyumba cya wa mukobwa, maze hashize amasaha make ryahabara rigiye kumubyutsa risanga atagikoma. Ubutabazi bwahageze busanga Bruce Lee yapfuye kare. Ibizamini bya autopsy byafatiwe mu ivuriro rya Queen Elizabeth mu minsi yakurikiyeho byerekanye ko yari afite ibibyimba mu bwonko, ariko ntibatangaje icyaba cyarateye Bruce Lee kurwara iyo ndwara. Ariko icyatuma abantu benshi bashidikanya nuko ari umwe mu bantu bari bakomeye ugendeye kuri gahunda mu mirire ye, aho yiriraga imboga, umuceri, ifi n'amata, akaba kandi atararyaga ibintu bikozwe mu mafarini cyangwa ngo akoreshe isukari yo mu nganda. Gusa akaba yarakundaga gukoresha ikiyobyabwenge cya marijuana, nubwo atigeze anywa itabi, inzoga cyangwa se ngo afate ibindi biyobyabwenge. Gusa abahanga mu buvuzi bavuga ko iriya ndwara yari arwaye ari mbi cyane, ndetse ishobora guterwa n'ibintu byinshi birimo imvune yo mu mutwe, ibindi nka allergie. Gusa abantu na n'ubu barakibaza ukuntu umugabo ukiri muto yapfa bitunguranye kuriya. Mu ibaruwa umuganga wamukoreye autopsy yatangaje, yigeze kwandikamo agira ati, ndatekereza ko impfu nyinshi nk'izi zikunze guterwa n'ibiyobyabwenge, n'ibishobora kuba ari ibikaze cyangwa se uwabifashe yarafashe urugero rurenze. Ubushakashatsi bwakozwe bukaba bwaragiye bwibaza niba ingano nyinshi ya marijuana yatera urupfu. Nk'uko nabibabwiye, inkuru zakomeje kugenda zitangazwa, by'umwihariko mu mwaka w'1975, aho byakomeje kuvugwa ko Betty Ting yaba yaramuhaye umuti watumye ubuzima bwe bumererwa nabi, nubwo isuzumwa ryakorewe umurambo ryerekana ibitandukanye. Hari n'ibindi byatangajwe bivuga ko urupfu rwe rwaba rwarabaye kugira ngo bamamaze filime yari makinamo yitwa Game of Death. Havugwa byinshi kuri uyu mukinnyi wanyuze imitima ya benshi. Nitwa Yves Nkuyemuruge, kora subscribe kuri iyi channel maze ukomeze uryoherwe n'ibiganiro ndetse na filime zitandukanye.